Feresiyani cyangwa se Feresiyani umugenzi. Wabaye kazizi ko yaje ma. Nabo bari baje bigeme, nabo bari baje bigeme. Wabonye God kazizi ko have yaje mercy mwana. upon us. Bimeze bite? Kazizi. Bimeze bite sha? Ndabona mwebwe mwageze mu mushinga wa nyabasha none se. Umbaze bimeze bite se? Haca ntisaba mwana. Ariko Ahubwo nawe se- rero reka nkubwire, ejo bundi sha warabaduteze sha kazi. Ndebe. Dufite amakuru. Reba. Ejo bundi warabaduteze sha, uzi ko basigaye baza hano mu igara bakadutwara? Ngwiki? Kivuyeyo muri Umugore iyi minsi. yabwiye Ubwo ni Ariko se ukuri. kijya cyumva? Ahubwo se umva umva. Ariko umva nkubwire. Umva. Umva nawe tukwitondere kazizi. Aha. Nimba utasize amafaranga yo guhaha mu rugo, Ngwiki? urabizi ko muri iyi Ariko se minsi amafaranga umugore wawe- mba afite ahangaha wa Uyu mureka. musore naramuka dusanga. Apfuye. Baramubwiye ngo ageze kugucunga. Uretse. Umva se, umva, umva ikosa. Ubu ngubu Na biriya bihumbi bya- ubu ngubu wowe nagira gutya wowe. Urafata we. Icara neza. Ahubwo se Umva umva. tubanza twemere. Shyiraho. Umva tubanza twemere. Iyo atari 1000. 1000. Au. Umva nyine tubanza twemere. Wasize ko Ifasha. ibihumbi byawe biri hafi, ari byo biza bitwicira. Oya, biriya byagiye. Kakwereka. Nangahe? 1000? Nangahe muri gutera? Ni menshi. Menshi. Amafaranga Shyiraho. Ariko none uno munsi ufite amafaranga uvuye muri rya igana ryo kwa Jye Hegera. ndi umukire, ndi umuherwe we. Shyiraho. Jewe. Waba yogoje. Icara, shyira Muri gutera amafaranga. angahe? 1000 1000. Ni menshi, ni menshi. Oya, ntabwo ari uko mbishaka. Urabishaka. None se ko ntaga gutya gutya. Urongera gutya se ngenda mbishaka gutya. Twakuriye bika Oya. amafaranga, zana ndiriho. Ntiwaje se gukina? Oya, nasubiremo rindi. Subiramo rindi. Aho ngaho. Zana. Shyiraho. Ntacyo. Twakuriye. Ngahe? 1000. Ubwo ngubwo ninde ugiye gukina? We turacyari gukina, akiba cyakomeza ashaka. Mutangiye kuyarwanira amafaranga yanjye sha. Genda. Reka mbabazi. Mwebwe mutangiye kurwanira amafaranga yanjye sha. Narabivuze kaziza azabaduteza. Ntituzongere kumushyiramo ubutaha. Narabivuze. Umugore rimwe araza ngo yabuze. Oya, munsubize. Ceceka. Ndaje ngiye kunyara. Twumve biriya bya bihungu byawe byaje. Ntabwo uri buncike ye. Wanjye kweka akazi. Ntabwo uri buncike. Habaye iki? Oya, ntabwo uri buncike. Habaye iki? Ntabwo uri buncike. Kazi, habaye iki? Ntabwo uri buncike. Amafaranga yawe bayariye, banayatwaye. Oya, urayampa. Inde? Urayampa nese si bagenzi bawe. Si mugenzi wawe. Yanyaka none tureka hari. Simukorane. Nimba dukorana nibayariye. Nanjye Aya bayatwaye ariko Oya, ndagukunda. ndakugumayo sha. Kazi, twumvikane n'aya mafaranga ndayatwara. Naba narafashe Ubundi afande. abahungu bawe nibashaka baze Naba nabo narafashe ndabemeza. afande. Oya sha, ntabwo uri buncike n'izina ry'Imana. Ariko se wigize Ntabwo uri buncike. Ngaba amafaranga yawe. Ndemera no kugura ngo usigarane, urayampa. Akira nkwibuka. Oya, urayampa. Akira. Oya, inkweto ze niyo nagusabye. None se ubwo dukora iki? Inkweto niyo nagusabye. Si noneho. Reka ngusabe ikintu kimwe. Uramwiyo ipantaro mbe n'uwo mupira. Uzabaze sha. Nanjye ntabwo uri buncike sha. Uzabaze sha kazi, bya bihungu byawe byaza. Ntabwo uri buncike sha. Urifuza iki? Mbe ntabwo uri buncike. Akira nyagwe none. Akira nyagwe. Yamenya kuguca. Yatora. Kandi naravuze ngo Ngo umunsi yinyame. uzaduteza abantu. Bo, ubu gutsinze icya mbere. Yinyambike neza. Ubundi rero bari Yinyambike neza nyine. Yinyambike neza. Yinyambike neza. Ahubwo n'izi filime ndazitwara. Nanjye ubwo ntabwo ndi bukurekure, turaharara. N'izi filime ndazitwara. Turaharara. Turaharara. Ibibazo bibaye bingahe? Bibaye bingahe? Bibaye bingahe? Ntabwo ndi bugu. Yako filime igezeho sha. Yako filime igezeho. Ntabwo ndi buyifate. Ntabwo ndi buyifate. Ntabwo uri buyifate. Nubwo uri igisaza ariko urimo tu. Inyama nariye se sha, wowe waraziriye. Reka twumvikane. Ngo mbwi. Nyine icyo twumvikane nk'abantu. Ubwo ko biriya bihungu byawe nibwo bijya biza. Urabizi ko ibigara byacu bitarimo. Aha ariko ntabwo ndi bukurekure. Ntunde kubikora, reka twumvikane. Ubwenge bwawe Reka tujye ndabona. kuranga abaduha amafaranga. Mbwi. Tujye kumureba yaduhe tumugambanire noneho tuze tuyasange. Siko bimeze? Kazi, ibi navuze reba babo. Singibi ibyo navuze. Singuye. Nguyu mama, nguyu dore amafaranga yayamariye. Mwebwe muvuye he? Dore ibi mwebwe muvuye he? Dore ibi ni bya bihugu bya Aba nibo bamu. Biturutsa mwo mugango mwamuteye muturutse. Dore se amaze kunanirana nawe niyo yayo. Mujyane so dore amaze. Aha ntabwo uri buncike. Mwamfashije so. Mwamunyujije so dore ko amaze kunaniranya. Mwamunyujije. Ariko kazi maze kunanirana. Si watubwiye ko wasize iposho? Gute? Ukavuga ko wasize amafaranga, ko nta kibazo gihari. Kumbi ni ihene wagurishije. Utarama amafaranga yanjye jewe. Asiga iki yasize iki? Yasize iki? Kandi yabitubwiye yavuze ko Nta kintu na kimwe yasize. Ariko reka mbabwire, si abahungu sise namwe mumaze kunanira. Hanyuma wowe ukaba iki? Si abana sise. Siwe muyasangira, siwe muyasangira. Ngenda bizi ko nananiranye ariko na natwe nawe ushaka kumugira ikihebe. Kuki turumbiriza? Yigize ikihebe kera, ubu se mwebwe muriho. Mwese urabona hari ibihebe barenze. Urabona turi abapfu. Ngere reka mbabwire, isa yarananiranye mu mupere nguyu muramufite mumukoresha icyo mushaka. Umwanjye ntabwo mbizi. Barabivuze. Ndamuzi papa, ndamuzi bure, ndamuzi. Akazizi muzamwiyicira pe. Oya, bino ni ibyo bari kwigirisha. Oya buretse ndamuzi. Ndabona ari muzima, reka mbareke ngende ndigendere.